Murakoze, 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 mwaramutse, mwaramutse, kandi muraho. Uyu munsi wa none twaba tugarutse mu bimera, kuri uyu munsi wa gatanu, tubanze dusuhuze abana uyu munsi bari bufate bulletin, bari bufate amabulletin asoza umwaka wa 2005 w'amashuri, turabasuhuje cyane, muze kugira amanota meza, uretse ko buriya uwarize neza we aba yanatsinze, kandi n'utize neza kubera impamvu zitandukanye, uburwayi se cyangwa uburangare, nawe agerageze kumenya aho yaguye, hanyuma ubutaha azakorane imbaraga nyinshi. Uyu munsi rero nk'uko mwamaze kubibona, tubazaniye igiti cyitwa ngo iki? Mucyitegereze neza murambwira, nakababwiye ngo mujye hasi muri comment, ariko reka mpite mbabwira mbamara amatsiko, ni igiti bita umwenya. Umwenya murawuzi mwese, ko ari ikimera cyiza cyane, gifasha mu buzima. Ubuzima kirafasha, murabona ibibabi byacyo uko biba bimeze, iyo kimaze gukura kigira imbuto, arizo zivamo ibindi byatsi twifashisha nk'umuti. Uyu rero ni umuti mwiza cyane ku nkorora, umuti mwiza cyane ku nkorora, ushobora kuyifata ugatekanya ugasa n'uteka nk'icyayi, ugashyiramo na ka tangawizi, hanyuma ugateka icyo cyayi, ugashyiramo wenda n'agasukari gake, kuko burya isukari nyinshi ntabwo ari nziza ku buzima, hanyuma ukabikonsoma, ukabinywa nk'uri kunywa icyayi ariko univura. Urahumura cyane, ugira uruhumuro rwiza cyane, rwiza rutangaje cyane, rwiza, rwiza cyane, ku buryo iyo unywa agacyayi karimo umwenya, uretse kuba urimo kwivura, uba wumva kanaguhumura neza, gafite uburyohe, kameze neza cyane. Njyewe icyayi rwose kirimo n'umwenya ndanagikunda mu buzima busanzwe, ndagikunda cyane, mba numva kindyoheye. Ngicyo rero ikimera cy'uyu munsi tuvuzeho, byari ukuvuga kuri kino giti cyangwa se iki kiremwa cy'ikimera cyitwa umwenya. Turabashimiye cyane, murakoze, mugende mujye muri channel yacu, mwandike kuri YouTube, musacingemo cyangwa se mwandikemo Habiyaremye Jean de Dieu, musacinge, nimumara kuhagera icyo muri bwifuze kureba cy'ikimera kijyanye n'ibinyabuzima, inyamaswa, si ibyo gusa kandi tubashyiraho n'ibintu bijyanye n'imyidagaduro, ibibasetsa, uturirimbo, mbese ni channel inyuraho ibintu bitandukanye. Njyewe nahisemo muri ubu buryo ngira ngo njye mbasha gutambutsaho ibi bintu by'aya masomo byo kwereka abantu ibintu bitandukanye, ariko bashobora nko kubarangira kugira ngo babe bashobora kuba bamenya n'umuti. Nk'urugero nk'ubu ngubu nk'uyu mwenya uramutse utawuzi urwaye inkorora, witegereje neza hano ku bibabi, urabona ko ukagenda ureba muri nature, ugasura nature, urabona ko ushobora kumenya uwo ari we ubonye rwose wamenya ibibabi byawo uko uteye, ngira ngo urimo urabubona neza, mba nawukweretse neza cyane. Murakoze rero, mugumize mudukurikire kandi Imana ibarinde, mugire umwaka mwiza, mugire ubuzima bwiza, mugire impagarike.